Minister of State wa Education ninde? Munyakazi aragiye, minisita w'uburezi, ngo hariho ibintu barankinga amashuri, barushanya amashuri, bakayaha urutonde ukuntu arutana mu mikorere. Abayobozi b'ishuri bajya kureba Munyakazi, baramubwira bati: "Ariko ishuri ryacu ryari ryabaye mu ya nyuma mu mashuri 100, ryari hejuru y'100." Aragenda abwira abakora, abakuru b'amashuri, bagenda babwira uwo minisita batari ku tworohereze ishuri ryacu ribe mu ya mbere, kandi turanaguhemba. Arabikora, arabihindura, ishuri ryari irya nyuma arishyira mu ya mbere, bamuha amafaranga muzira n'ubusa, amafaranga 500,000 by'amanyarwanda. Ubundi n'uwayaguhera ubusa nta cyiza wakoze wayanga, kuko nta kirimo. Ariko kubera ko ubwo ni rwo rwego rwanyu, niko mungana, niko mumeze, imico mibi ibatesha agaciro, mugahabwa 500,000 by'amanyarwanda, mukaba mwakwica umuntu cyangwa mwakwica abantu cyangwa mwakwica igihugu ku 500,000. Ubwo iyo abantu bameze batyo nyine, ubwo birumvikana uko mumeze. Babwira ntabwo ari inkuru, ntabwo ari kuko nawe yaje kubyemera, kuko yabyemeye ariko kubera ko hari ibimenyetso adashobora guhakana, bamufatiye mu cyuho, ntabwo yabona uko abihakana. Mbwira ukuntu uwo minisita yicara mu bantu, mukaba mwicaye muri aho, mushobora gukora ibintu nk'ibyo.